tubahaye ikaze bakunzi ba Umurimbo TV turabasuhuje cyane aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi abari mu Rwanda abari mu mahanga ahantu hose hatandukanye tubahaye ikaze ku Umurimbo TV imbere yanyu ni Sauda nkuko bisanzwe ndi kumwe na mugenzi wanjye nk'ikipe Anifa wavuze ko cyane bese Anifa hanyuma rero sinzi ikibazo afite ubu turakimubaza mu kanya turabasaba gukora subscribe mukore like mukore share mukore na comment mugende mutubwira ko ibyo dukora hari icyo bivuze kuri mwebwe hanyuma kugira ngo dukomeze twiyungure dukomeze tugende dukora ibintu bitandukanye kugira ngo dukomeze twiyubakira umuryango ugira mbese intego umuryango uva ugira huva ukagira hujya ndetse umuryango utera imbere umuryango mwiza umuryango wishimye umuryango ukemura ibibazo bitandukanye umuryango utarangwamo ne marango mutima ni namakimbirane bakunzi mu Umurimbo TV rero harya ani uyu munsi ko tugira topic nyinshi tugiye kuganira kuri ariko mbere na mbere mama waberewe koko kora ko nashyizemo amataratara oya filme nziza cyane zikubereye subhanallah urakoze cyane unapendeza uzikuyemo kandi ariko se ntushimwe kabiri na sari zizuba kandi zuba ryarenze aha amahumbezi nge maze numvaga nshaka gukomeza kukureba uzambaye none si nazambara izuba sawa no okay nguhaye karibu rero cyane mubyeyi urabona ndabona uberewe cyane urabona bisanzwe nta kibazo ndi kukubona gusa ntago nareka kukubwira ko uberewe kandi uraryoshye alhamdulillah ni neema za Allah alhamdulillah hanyuma rero bakunzi ba Umurimbo TV tujye kuganira kuri iyo topic bana ahubwo reka tuvuge kuri iyo ngiyo yehe uyiyamye iyo sazi unyibukije uhise unyibutsa rwose buriya iyo umuntu avuga ubutumwa bw'imana buri kintu cyose kiba ari amasomo none uriyamye gutya nibuka ko mu bitangaza byaranze intumwa yacu ntabwo yigeze yiyama isazi nta sazi yigeze imwegera ubwo munshishijemo ijisho rero umuntu wese isazi nyine zitugeraho ariko icyo ni igitangaza cyaranze nta nubwo yari isazi n'akantu numvaga kari kunduhiraho kanje nta n'akantu kigeze kamugeraho na rimwe mu buzima bwe uko niko kuri none se kuvuze ngo tuganire kuri iyo topic intumwa y'imana muri make ni nk'iki cyatumaga ibyo bintu bitamubaho kandi yari umuntu ubundi Ika mbanze mbasuhuza bakunzi b'Umurimbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yesu Kristu w'i Nazareti ariwe nabi Isa mu buzima busanzwe yari afite ibitangaza bikomeye yahumuraga impumyi yakoraga ku muntu wahumye agahumuka imyaka myinshi umuntu atabona agahita ahumuka icyo ni igitangaza gikomeye yabikoraga gute mu izina ry'Imana we yaravugaga ngo mu izina ry'Imana iki kibe hanyuma kikaba yagiraga atya yasanga nk'umuntu reka nkwakire ndabona gomba nise ninjira muri mudu neza neza ni ukuri amagambo y'Imana araryoha gumamo mashini murakoze intumwa y'Imana Yesu ari we twebwe twita Isa iyo yasangaga aba bantu babana n'ubumuga umuntu uhinamiranye umuntu ufite ubumuga bw'amaguru mu kinyarwanda harya babita ibirema ni ibirema yego yaramufashaga akamuhagurutsa mu izina ry'Imana yavugaga mu izina ry'Imana bismillah yakoreshaga hanyuma ni ubushobozi Allah yari yaramuhaye yajyaga ku marimba akazura bapfu mu izina ry'Imana ariko bitavuze yuko ari Imana ntabwo ibyo bitangaza yabaga akoze bishobora kuba byatuma tumuha icyubahiro cya Allah subhanahu wa ta'ala kuko yaje yoherejwe na Allah subhanahu wa ta'ala akora ibitangaza mu izina ry'Imana none n'umwe yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nayo mu byayiranze mu buzima bwe afite ibitangaza yakoze bitandukanye n'iby'intumwa Yesu yakoze ubwo rero masheri nari naraye
nari naraye navugaga se harya ubu ko twaherutse tutangirira kuri Muhammadi ubu noneho bigenze gute ko tugeze kuri Yesu Kristo w'i Nazareti kubera ko Yesu nawe turamwemera cyane urabizi ko nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam yaje atera karenge mu ko Yesu Kristo kuko Yesu Kristo ni inzira ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data nta mujyanye niko avuga twebwe abayisilamu natwe turaho ngaho muri uwo murongo ubwo se aho ngaho ni waba ushatse kuvuga ko buriya abakristo nyine cyane cyane bakunda kubivugaho muri ikintu byanditse muri Bibiliya bavuga ko aho Yesu avuga ndakekane muri Yohana ibice 14 aho muri Bibiliya nyine aho avuga ngo ninge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data nta mujyanye ubwo abakristo noneho bari mu nzira nziza yo gukurikira Yesu Kristo niba bamukurikira neza bawurimo umurongo uko kuba inzira ukuri n'ubugingo ni ugukora ibyo yakoraga ni ukugerageza gukora ibyo akora ntabwo byose wabikora kubera imbaraga yarafite twebwe ntazo dufite ariko umuntu wese uri nyuma yiwe ku mategeko yiwe ibyo yakoze akagerageza kubikora azagera hehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala natwe rero kubera ko Muhammad yaje atera ikirenge muke natwe abayisilamu twese tuba turi inyuma yabo kugeza igihe tuzabagereraho aho bazaba bari bageze kwa Allah subhanahu wa ta'ala natwe tukaba tuhageze reka ntaza kukurogoya wa mugane nkajya muri byinshi kuko ndumva na mpise ntekereza ibibazo byinshi ngomba kukubaza icyiza gihari nuko hari ahubwo tuvuge kuri tukomereze ku kibazo nakubaza nti ese intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nawe yagiraga yakoraga ibitangaza ese mu buzima bwe yakoze ibitangaza koko nshi nta nubwo twanabirondora ngo tubirangize nibyo nawe ni ntumwa y'Imana urakoze rero noneho ubu ngiye mu murongo ngiye muri mudu ndumva ko tubonye topic yo kuganiraho wadufasha rero ukatubwira bimwe mu bitangaza wenda ntundi bubishobore byose kubera igihe ariko uragerageza nkuko nari mbonye nyine ugira gutya bitumye nibuka nyine ibitangaza by'intumwa nibuka ko mu buzima bwe nta sazi nta mubu nta ruyuki nta vubi byigeze bimwegera ngo bijye kumubuza amahoro kuno kuntu usanga uruyuki ruza kunumwa y'Imana ibyo ntibyigeze bibaho icyo ni igitangaza cya mbere mfite amatsiko nta muntu utagerwaho n'isazi usanga isazi iza ikakugeraho ikagukoraho ukayiyama ibintu nk'ibyo uruyuki rukaza rukaba rwakugora gutyo ivubi rikaba ryaza rikagutambaho ibyo ni ibisanzwe n'utundi dusimba dutandukanye intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ntabwo ibyo byigeze bibaho mu buzima bwe bwose kuva yavuka kugeza yitabye Imana icyo ni igitangaza ikindi gitangaza muziho nuko ariko ihangane gatoya icyo gihe niwe uwabyikoreraga kugira ngo ategeke ibyo bintu ntibimugereho ekada ni mu byubahiro bye Allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye kuko niba umuntu ari intumwa y'Imana urumva uyu muntu yoroheje ntabwo yoroheje pe ari na gato ni nkuko nyine usanga umukire afite abantu bamurinda kubera amafaranga ye no kumukingurira urugi nyine ntakingure na rwa rugi hari abashinzwe gukingura urugi rw'imodoka we akavamo cyangwa akinjiramo na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nawe yari afite icyubahiro cye Imana yamuhaye ibyo utwo dukoko byari haramu kuba twaza kubuza intumwa y'Imana amahoro yiyamaya dukomeze ni cya kabiri mashallah cyane nkubwire n'ikindi isazi cyangwa se utwo tuntu inzuki ziba zirimo guhova no guhova ubuki noneho isazi hari igihe zikunda kujya nk'ahantu hahumura ukuntu hari impumuro itari cyangwa ego igitangaza cya kabiri nuko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yahoraga ahumura parufe kandi atayisize nibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iyo yabaga arimo kugenda cyangwa se mu buzima bwe yahoraga ahumura parfait twebwe tukitera imibavu ariko ubwo ni ku bagabo abadamu tuyiterera mu mago abadamu b'abasilamu kazi ariko we rero yahoraga ahumura nk'uwi parfumye kandi atiteye iki umubavu noneho rimwe na rimwe hari igihe abantu bamenyaga aho anyuze
kubera iki impumuro yasigaraga inyuma ya parfum ihenda cyane yabaga humura nawe cyane kuburyo abantu babaga barimo kugenda akaba yavuga ati hano hantu hanyuze intumwa y'Imana icyo nacyo kiri mu bitangaza ko nta muntu wari waboneka ku isi ugenda humura kandi atagize ate atiteye umubavu yari umutoni kweri Mubwire n'ikindi se cyane ubu ngurega nge aha topic ni ibitangaza by'intumwa y'Imana kubera yuko ngewe mu byukuri usibye nange gusa hari nabandi wenda batazi yuko intumwa yacu nayo yakoze ibitangaza bitandukanye yego nange ni dukeya kuko ubumenyi buriya ni inyanja ikindi gitangaza nuko iyo yabaga arimo kugenda areba imbere yarebaga n'inyo iyo yabaga arimo kugenda areba imbere yarebaga inyuma ye nkuko ari kureba imbere iki nacyo ni gitangaza nta wundi muntu bijya bibaho cyangwa se byabayeho ubije ni nko none se umugiye sinagenda imbere nagera imbere nkahindukira nkareba inyuma reka da we nabwo yahindukiraga ibikorwa inyuma yiwe yabibonaga nkuko areba ibiri gukorwa imbere ye atani bya bindi ugira ndukira cyangwa ngo kumva wishishashisha urakekakeka oya yabaga ari kureba ntumbaze ayo maso y'inyuma ntuyambaze nayo nzi ariko icyo nzi cyo nuko byabaga bikorwa wibeshye ngo umugire ngo reka da yabaga yakurangisha ni nka koko ndi kwa Yesu Kristo nawe iyo yabaga yicaye yibereye ahantu yarebaga imitungo iri mu mago y'abantu mu mazu y'abantu ibintu abantu babitse mu mazu yabo ibintu abantu barimo kurya nawe yabaga bireba yicaye munsi y'igitahantu ubu ngo bahangaha nti hari uwakwibaza ati noneho anifimi ibintu adukoreye ni bicye ati akavuga ataro dutubure kuko urumva kuba wowe ubizi njye wenda ntabizi hari ahantu byanditse hari ahantu babyiga urumva umuntu yakwibaza wabikuye he ni mu ishuri none si ibintu byose umuntu gusa wakwigisha kandi abasilamu benshi barabizi kugira ngo tubyemere erega n'abakristu bazi ibitangaza bya Yesu Kristu icyo gitangaza cyo kuba Yesu yaricaraga kuko hari igihe cyageraga arimo kuvuga ubutumwa abo bari kumwe bakinyabyo bakavuga mwigishwa turaje mwigisha turaje naho mukanya inzara ibariye bakamusiga wenyine kandi nawe ashonje kandi birirwanye nawe arimo kubigisha abigisha Imana abigisha ijambo ry'Imana abereka ibitangaza ariko umutima ntibawugire bakagenda bakambwira turaje mukanya bakagenda wakabona aho bagiye mu mago yabo nibyo bagiye gukora wiyisigariye he munsi y'igiturabizi ko Yesu nta nzu yagiraga yabaga yibereye munsi y'igiti mu gihe abandi bagiye kwiyakira kurya we yiriraga imbuto zo mu ariko kandi ntabwo yigeze acika intege mu kubwiriza ijambo ry'Imana ubwo rero nabyo ni ibitangaza ko umuntu yaba yicaye hariya mu ishyamba munsi y'igiti akareba bagenzi be bagiye bajya kurya umuceri bagiye kurya nibyo bagiye kurya nibyo basigaje kandi bamubwiye binyabije ngo baraje ntibamubwiye ko ntibamuhaye na karibu ngo ngwino tugende tujye gusanga wakahita bibona ibyo bagiye gukora kandi inyigisho z'umurimbo TV nanze kuvuga ibiganiro mbyita inyigisho kubera ko hari menshi babyungukiramo ibintu byinshi abantu benshi baba biteze kubyigiramo abantu benshi baba biteze ubumenyi butandukanye ku idini y'uwisilamu ndetse n'abatari abayisilamu bashaka kumenya ibyo mu bayisilamu bikaba byanababera n'impamvu yo gusobanukirwa no kuyoboka hanyuma kugira wenda nimba ugisubiza none ahangaha niba uri bugisubize nyuma ariko ndashaka udusobanurire byimbitse uburyo umuntu cyangwa se ahantu wize cyangwa ahantu byanditse cyangwa se uburyo dushobora kwicara tukemera ko koko intumwa y'Imana yakoraga ibyo bitangaza bimeze gutyo kuko abantu bakunda burya ukuri bakunda no kumenya ibintu byanditse urabizi ko ibintu byose muri isilamu biba bifite gihamya yego sheri ahantu njyewe nabyize mu ishuri ariko no mu bitabo bitandukanye by'amateka y'intumwa yacu Mohamadh sallallahu alayhi wasallam birimo byinshi harimo n'ibitangaza byinshi nuko njyewe nshatse kuvuga dukeya komeza n'ibindi bitangaza ibindi bitangaza urumva twari tumaze kuvuga ukuntu yarebaga imbere yarebaga inyuma nkuko areba imbere nanone ikindi gitangaza ni dukeya iyo yabaga asinziriye
yumvaga amajwi y'ibiremwa byose akayumvira rimwe. Iyo yabaga asinziriye yumvaga isazi, ibiganiro biri kugirana n'imiryango yayo, yumvaga ibisiga, yumvaga impyisi, yumvaga ibisimba, inyamaswa zitandukanye zitajya zivugana n'abantu. Ibyo byose yarabyumvaga kandi asinziriye. Icyo nacyo ni igitangaza cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ikindi gitangaza ni uko inyamaswa zo mu ishyamba n'izo mu mago, izo mu mago ni ukuvuga ngo amatungo, amahene, inka, inkoko, amapusi, imbwa, yani byaramukundaga. Inyamaswa zo mu ishyamba, ziba mu ishyamba n'izibana n'abantu, byose byaramukundaga. Byaramukundaga. Sinzi urabyibuka ubwo intumwa y'Imana yari iri kumwe n'abasangirangendo bayo, kuko iteka ryose yabaga irimo gutemberana n'abasangirangendo, irimo kubigisha, ibereka n'ingero. Noneho baza kugera ahantu hari umwarabu w'umuhigi, yari yahize itungo, akanyamaswa kameze nk'ihene yenda, yari yayiziritse ku giti, arangije agwa agacuho, agatotsi karamwibarasinzira. Intumwa y'Imana yaje guhinguka kuri iryo tungo, kuri iyo nyamaswa, ari kumwe n'abasangirangendobe. Abasangirangendobe bagenda bazi ko bari kumwe n'intumwa y'Imana. Kumva intumwa y'Imana yahagaze, kuko ya nyamaswa yaramuhagaritse, aramubwira ati yewe ntumwa woherejwe ku biremwa byose, ugirira impuhwe ibiremwa, njyewe maze iminsi itatu mbyaye, mfite abana nasize, mfite umwana nasize inyuma, niba ari umwana niba ari abana sinzi ziriya nyamaswa uburyo zibyara, ariko reka mvuge umwana. Iminsi itatu nishize nasohotse nje kurya ibyatsi, nari nshonje, nsinga umwana wanjye mu isenga, none nafashwe, naje gufatwa, uyu mugabo ureba uryamye hariya ni umuhigi, yamfashe aranzana anzirika aha ngaha. Ariko mfite ikibazo, simbabajwe n'uko yamfashe, ahubwo mbabajwe n'uko umwana wanjye ashobora gupfa mbere y'uko njyewe mbagwa. None ndagusaba kugira ngo umbwirire uyu mugabo andekure, ngende njye guha umwana wanjye ibere, nindangiza umwana nahaga ngaruke, hanyuma anjyane. Noneho b'abasangirangendo baje gukebuka, basanga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ariko ahagararanye na niki, na ya mpongo, niba ari impongo niba ari isha, ni impongo cyangwa isha hagati, impongo ni impongo. Arangije bahise bavuga intumwa y'Imana burya bwose ntabwo turi kumwe, bahise batera intambwe baza bamusanga. Wa mwarabu yumvishije ibikandagizo by'aba bantu bariya basangirangendo, ahita arakanguka, akangutse asanga intumwa y'Imana iri kumwe na ya mpongo aho ngaho. Arangije ahita afati inkota yiwe ayikura mu rwubati byihuse, umusatsi ku mutwe arawuhagarika, yumva yuko agiye kumujyanira iki, ya ryantuza ka kanyamaswa ki. Arangije intumwa y'Imana ibwira wa mwarabu. Ariko hagati aho b'abasangirangendo babonye wa mwarabu abigenje gutyo, avanye inkota mu rwubati barihuta, umusangirangendo umwe nawe ugira ibakwe nawe ahita akuramo inkota ye mu rwubati, mu rwego rwo gucungira umutekano intumwa y'Imana. Mashallah. Intumwa y'Imana yaramurebye, iramubwira ati subiza inkota mu rwubati, nta kibazo gihari hano, hano hari amahoro. Noneho wa mwarabu we yari yiteguye gupambana n'iki, n'uyu musangirangendo, n'uyu musangirangendo, yani hari hagiye kuvuka ikibazo. Noneho intumwa y'Imana irahosha ibyo umusangirangendo ati subiza inkota mu rwubati. Arangije intumwa y'Imana abwira wa mwarabu, aramubwira ati njyewe iri tungo ryawe ryari ririmo kumbwira ngo ndisabire uruhushya kuri wowe, rimaze iminsi itatu ryibarutse ribyaye,
rigende rigiye guha umwana wayo ibere kugira ngo adapfa umwana we adapfa undi atari utari wa mubaga itungo utari waribaga afite agahinda ko yapfa umwana we agapfa iri wo utari wa mubaga kandi agapfa kandi akiriho kandi yarafite ibere ryo kumuha umwarabu yaramurebye aravuga ati bajyaga bakuvuga kuri umusazi none ndemeye koko uri umusazi kuva ryari itungo ryavuganye n'abantu kuva ryari inyamaswa yavuganye n'abantu intumwa y'Imana iramubwira ati ibi ngibi ibyo ndi kukubwira ni ukuri ibyo ndi kukubwira ni amagambo y'ukuri ntabwo ari ay'ubusazi ati njye ntibishoboka kuva ryari itungo ndifate ndi narihizi ndarifata ndarizirika fate rero iri tungo ndiziture ndirekure ngo rigende aho narikuye rigende ngo rigiye guha umwana wa ryibere nirirangiza rigaruke aho urumva aho ngaho ufite ubwenge wowe buzima niyo mpamvu Imana yaje kumanura aya muri Qur'an muri suratul qalami yavuga ngo ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin 'azim ngo ntabwo amagambo intumwa y'Imana ivuga ari ay'abanyabasazi ntabwo ari umurwayi wo mu mutwe yani ntabwo ari umusazi arangije Imana ishima itaka intumwa yayo irabwira wa innaka la'ala khuluqin 'azim wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu byukuri ufite imico myiza ndetse ihebuje ikintu yakoze Muhammad aho ngaho nuko yabwiye wa mwara baramubwiye ati noneho niba ubona ko amagambo yenda nshobora kuvuga utayumva wowe ngiye kuguha iyi nkota yanjye mfite rekuri iri tungo rigende niritagaruka ufate iyi nkota yanjye uyijyane niritagaruka uyijyane nirigaruka uransubiza inkota yanjye umwara wareba agaciro kiriya nkota y'intumwa y'Imana arangije arayifata ubwo busazi bwawe ndayikukana arayifata ya yabagiriye agaciro cyane yari agaciro cyane arayifata ya nkota arayicarana zitura rya nyamaswa irigendera irigendera iragenda igeze hakurya ku mabuye irabirinduka nyine mu bitare by'amabuye iragenda yegera abana bayo ibaha amabere irangije irababwira ati mugire vuba ngiye kubaha amabere ngiye kubonsa vuba vuba mugire vuba kuko nsize intumwa y'Imana nyisize mu kaga nduzi ko ari akaga uwari wamfashe intumwa y'Imana ni ubaye umwishingizi kugira ngo ngenze kubaha ibere nari mfite ubwoba ko mushobora gupfa ngewe ntari nabagwa kuko nafashwe ntabwo turi kumwe abana babyumvise usize intumwa y'Imana mu kaga usize intumwa subirayo ntabwo twagira umutima wo gufata ibere ryawe usize intumwa y'Imana mukagasubirayo ugende ahatoye intumwa y'Imana itagira ikibazo ngo waje kuduha amabere yantuza ya mpongo yarongeye nanone ibiranduka imisozi iruririra manuka irangije wa mwara witeye amajeki yimejeje neza yuko agiye kubona iki igambia nziza inkota nziza y'agaciro kuko yarayibariraga agasanga havamo ibintu byinshi havamo n'inyama nyine nk'uko abishaka akavamo n'izindi ndas agiye kubona yantuza ya mpungu irimo kubirinduka imisozi iragarutse yarebye intumwa y'Imana isha niba ari isha niba ari impongo yaraje igeze aho ngaho irahagira intumwa y'Imana yambwiye ati wayibonye ko ibyo yambwiraga byari ukuri mpereza iyo nkota yanjye amuhereza inkota arangije intumwa y'Imana arayibwira iriya mpongo yarigendeye n'abasahaba be barigendera umwarabu areba impongo arayireba areba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aravuga ati iyi mpongo yavuze nk'umuntu ntabwo nari numva n'umunsi n'umwe inyamaswa ivuga iyi ni inyirya irangwa amahoro yahise ayibwira ngo
Guhoshi hoshi kuri kirashobuja mugende mujyane. Mugende shwe mbone. Mugende nabwo ebana ati nakugeza mu rugo wandaririsha. Ko ntabwo we yabyimvishaga mu muntu zaye. Naam. Ya ya nyamaswa yaragiye. Ndasobanuke. Ikurikira intumwa y'Imana irangije irayibwira nyine intumwa y'Imana ko ayohereje ngo nigende atinye kuyijyana mu rugo. Arangije arayibwira ati rero wa nyamaswa we ugize umugisha mwinshi kuri uyu munsi wa none mu buzima bwawe ntabwo uzapfa wishwe kubwo umugisha w'uyu munsi wo guhura nanjye ntabwo uzapfa wishwe nta muntu uzaguhiga ngo agende ajye agufata ajye kukwica ahubwo uzabaho uzapfa ushaje uzicwa n'ubusaza ugendere ugenda ugiye kwihera abana bawe ibere inyamaswa yarirutse ikagike bukinyuma ikareba Muhammad sallallahu alaihi wasallam irangijira irongerira genda ikebuka inshure eshatu irangije ibwira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngo ashhadu alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah urumva ni gitangaza cyo kuba intumwa y'Imana yaraganiraga nibiremwa bitavuga iya nyamaswa yahise ivuga ngo nemeye Imana ko ari imwe rukumbi ndabihamije kandi nemeye ko na uri intumwa y'Imana ibi ba insiramu inyamaswa ibi ba insiramu irangije irigendera isanga abana bayo intumwa y'Imana urumva icyo ni igitangaza gikomeye cyane kubera ndabyumvise kandi bifite n'icyo bisobanuye ni nayo mpamvu Allah yayihaye ubwo bubasha yayihaye n'ubwo bushobozi kubera yuko urumva harokutse umuryango munini cyane w'icyo kiremwa cya Allah kubera ibitangaza bye yaje ari intumwa y'amahoro intumwa y'impuhwe niyo mpamvu nakubwiraga yuko inyamaswa zo mu ishyamba n'inyamaswa zo mu rugo nazo byose byaramukundaga kuko n'inyamaswa zo itungo ryo mu rugo hari yigeze ku kuri batashebuja ifarashi iri batashebuja mu isengesho rya mu gitondo umuntu yiryamye mu buriri niba ari yaguye agacuho gusara asa n'uwikawushije ya farashi iraza ijya mu cyumbira muri bata umugabo aryamanye n'umugore we noneho irangije umugabo abyuka aje n'umuhoro kugira ngo ahita yitema kuko yarengereye inyamaswa yirutse igana hehe igana ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam abariho iruhukira ihageze yumva ko yageze mu mahoro kuva yageze hariya itagipfuye intumwa y'Imana yibajije imubwira uko byagenze umwarabu nyine urumva yaguye umuntu uza mu isoni kuba isaha yo gusenga yari yageze akaba atararimo gusenga akaba ifarashi ariyo imwibukije gusenga Imana urumva nyine iriya farashi yumvishije ko nta handi hari iri burokokere atari kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo zaramukundaga cyane ndanabisobanukiwe cyane kandi ndumva abakunzi b'umurimbo TV namwe kubisobanukirwa n'iby'akamaro n'iby'agaciro hari abantu benshi pe baba batazi yuko intumwa y'Imana yacu nayo yagiraga ibitangaza cyangwa se yashoboraga gukora ibitangaza ariko ubwo urumva mabuja atubwiye ko atunyiriyemo bikeya ibindi n'ubundi wenda tuzajya tubiganira mu bindi biganiro byose tuzagenda dukora ariko urantunguye mbese mubwira n'akandi kantu yuko iyo yabaga ari kugendana n'abantu yahoraga iteka abarusha intanga reka wenda tuzagakomerezeho ubutaha kugira ngo dukomeze wenda tujye ku zindi topic twari twateguye kubera ko mbese urakoze cyane mbese unkoreye topic intunguye kandi nari nateguye kandi numvise iryoshye cyane masikini ya Allah Imana rero irahambaye bakunze umurimbo TV rero ngira ngo hari reka tubarekere ahangaha namwe iki kiganiro nk'uko kintunguye namwe kibashimishe kirantungwa ariko kiranshimisha dukomeze dukurikire dukomeze twumve tuzagenda twumva inyigisho zitandukanye nk'ibi ngibi by'ibitangaza by'intumwa y'Imana cyo kora narinzimo igitangaza kimwe kuba ko njyewe nyine narize ariko hari ubumenyi n'inyanja ntabwo umuntu yayogoga ngo ayirangize ubumenyi n'inyanja narinzimo ibitangaza nka oya ntabwo ari kimwe asita agafero Imana mbabarire narinzimo nka bitatu gusa
icyo cyo kureba imbere n'inyuma ntacyo narinzi nicyo ngicyo kinyamaswa kabisa nari nkizi gice yego ya murakoze rero bakunze mu murimbo TV ani oya reka turekiranga akima gufotora amafoto menshi cyane tuzaya postinge ko uraberewe pe uraberewe pe asante hanyuma rero giri cyo babwira se ko nte bari ko kuba wigize umwana abakunzi b'umurimbo TV nagira ngo mbabwire ko mbakunda cyane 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 kandi uburyo mutwitaho uburyo mudukurikira mu biganiro byacu mukatwereka ko turi kumwe buri munsi n'ukuri Imana igibaho umugisha kandi igibahera iburyo nibumoso ibahe umugisha muri byose mu rubyaro rwanyu muri byose muzi Imana igishyira imigisha mu bikorwa byanyu bya buri munsi abatarabonye urubyaro Imana izabampera urubyaro byose irabishobora cyane Abraham yabonye umwana Sara yabonye umwana afite imyaka ingahe wo mu bukecuru byose ntimucike intege ntimwihebe kandi batabashije kumubona kandi nabwo Imana ifite ibindi byiza ishobora kubaha kubwo kwihangana baba baragize hano zabaha ijuru amina turabakunda cyane rero nakagaruka bye bye bye